Wera ubimbwiye. Ugiye gushaka intambara wo kurwana nazo muri zino minsi, zigiye kurangira. Amen. Izo ntambara urazishaka uzibure, ahubwo uzaza uravuga ngo byagenze bite? Kuko ni Yera idapfa ivuganye namwe, ni Yera idapfa ije kuringanyiza ibitaringaniye, ni Yera idapfa itajya ibura uko yabigenza. Abana b'abantu twabura uko twabigenza, ariko Yesu ntabwo abura uko yabigenza. Abana b'abantu twabura uko twakora. Hari igihe ushobora no kubona akazi ukakaburiramo amahoro, birumvikana, ukaba ufite umushahara mwiza, ariko mu rugo amahoro akanga. Ukaba ufite umushahara mwiza uri umukobwa, ariko urushako rwaranze, birumvikana. Yewe, byose ntawe ubigiraga, ahubwo ubigiraga ni Yera idapfa. Iyo ngiyo tugiye guhamagara, iyo ngiyo tugiye gusenga. Kwa kundi hari ukuntu usengaga abazimu bakazezengera, Imana ikagukorera igitangaza, abazimu bakazezengera, bakavuga ati: "Suriya niwe." Yes, turabasuhuje. Amahoro y'Imana nabane namwe abadukurikiye kuri Mutimana Official. Amahoro y'Imana abane namwe. Tubifurije amahoro y'Imana ndetse n'imigisha bituruka ku Mwami Yesu. Ntekereze ko mwese aho muherereye mumeze neza, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, mwese nemere ntekereze ko mumeze neza, kandi ndabyemeranya n'Imana ko Imana ikibarinze. Rero aha hano kuri Mutimana Official twabateguriye ivugabutumwa ritandukanye, turi kumwe n'abakozi b'Imana benshi batandukanye. Ndakwinginze kugira ngo utereke agatebe, ubundi twumve icyo Imana idushakaho. Numara gutereka agatebe kawe rero, ntiwibagirwe gukora subscribe, share ndetse na comment, ndetse ukurikirane ikiganiro ugisoze. Uraba uduteye inkunga ikomeye. Turabakunda cyane, Imana ibahereze umugisha. Reka twukurikirane ijambo ry'Imana. Yes, reka tubasuhuze abakunzi bako. Kumwe na Manishimwe Julienne, Mama Oruga, umuhanuzi wacu Imana igukoresha muri iyi minsi. Kandi pe, ejo bundi twakoranye ikiganiro mvuga yuko abantu ari gusengera bari kumutangira ubuhamya. Burya ni byiza, tugomba kugendana n'ibimenyetso. Ni uko nanjye ndavuze ngo Imana igukomereze amaboko. Amen. Yego, reka dutangire n'isengesho. Data wa twese, uri mwiza, uri nyir'ijuru n'isi, wahanitse ikirere, udendeza ibiri ku isi, natwe uraturema, nta muyede nta mufundi. Niyo mpamvu tugushimye, kuko waturinze, waturindiye mu mvugo watuvuzeho, uturindira mu bikorwa ugenda udukorera. N'abo waremye, ni ukuri turi beza, kuko nawe uri mwiza. Izina ryawe nishirwe hejuru. Tugushimiye uburinzi bwawe n'imbabazi watugiriye. Waturinze mu bihugu bitandukanye, uturinda mu ngando zitandukanye. Izina ryawe nirishimwe. Kirisito, turi imbere z'ubwiza bwawe, tukweretse imitima yacu. Abagiye kureba kino kiganiro, nanjye ugiye kukivuga, ntaba ari njyewe, ari izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Icyo mburijemo ni umwuka mubi, abazimu n'abadayimoni. Kirisito, reka ufungure ikirere cyacu kandi ufungure ikirere cy'ubu bwoko, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Amen. Yego Julienne, Imana iguha umugisha. Amen. Ni ukuri, kandi ndagushimira. Uzi impamvu ndi kugushimira? Yego. Ni uko ufata umwanya ugasengera abantu baguhamagaye ngo basengere. Ntabwo turi kubivuga ngo ni za ndyarya nyine zifata ibihe zikagira, ariko ubu tuvugana uri mu bihe by'amasengesho by'iminsi ntavuze. Kandi mu bantu uri gusengera harimo n'abo mutarabonana. Yego, bagiye baguhamagara. Ejo nabwo wari ku musozi wa Sedogo uri gusenga. Mu gitondo twavuganye uri kuva ku kiyaga cya Burera kwiherera uri gusenga. Ni uko ndavuze ngo Imana iguhe umugisha kandi Amen. Imana yumve gusenga Amen. kwawe. Izo mbaraga uzikura he? Izo mbaraga nzikura he? Umurimyi yaravuze ngo nari mu isayo y'ibyaha, araza aransayura. Rero hari ukuntu Imana ikugirira neza, ikaguha amahoro yo mu mutima, ariko muri ayo mahoro yo mu mutima hariho abayabuze, hariho abafite amaganya, bakaguhamagara bafite amarira, bafite amaganya, nawe ukagira igihunga ku mutima, ukavuga ati: "Witeka we, ari njiye bimeze gutya." Izo mbaraga nzikura ku bantu bababaye, kandi nkazikura ku Witeka, kuko nshobozwa byose na Kirisito umpa imbaraga. Yego. N'umutima w'urukundo ugira. Yego, abantu benshi barampamagara bakagira ngo ni ukubanga. Ntago mbanga, ndabakunda. Bakavuga ngo mvuga gahoro, niko mvuga, ijwi ryanjye riba rigarukiye aho. Ariko nta muntu nanga, mba ndi kubasengera. Nyamara niyo ngiye ntagufata. Ngo nkwitabe, ngo dusenge. Ndagusengera, ngira umwete wo gusengera ya nimero yagize uteye yampamagaye igihe gikwiriye cyangwa igihe cya nyacu. Naba nagiriwe umuhirwe ntananiwe, cyangwa nkuko ejo nari nagiye gusenga mu gitondo, nkaba nagiye gusenga, nkaba naje gutanga ibiganiro. Ubu umuntu uri kumpamagara ntago yambona. Wakumva ko ari umutima mubi. Ntari umutima mubi, ndabakunda, ni ukuri pe. Mwese ndabakunda, kandi we kwigirira nabi ngo ubwo ndi umunyabyaha, ngo yabonye ndi umunyabyaha. Twese turi abanyabyaha, kandi Yesu yaje mu isi kubera iki? Kubera ibyaha. Ubwo rero ndabakunda. Uwo nzajya mfasha cyangwa uwo uzajya mfatisha, cyangwa nanjye uwo mpamagaye, hari igihe ngusubiza no kuri WhatsApp, wampamagara ngo wambwiye ngo nguhamagare, Yesu we, nkabyibagirwa, ariko nkavuga ati ndaza kugufasha. Nabona igihe nakubwiriye bumwe ukampamagara, niburi nimero ziri kududuza, ziri kududuza, ziri kududuza, ndi kuyivugiraho. Ariko mwese ndabakunda, kandi ukuntu mwese munkunda, ndabizi ko munkunda, kuko ukuntu mumpamagara pe, na message munyandikiraga kuri WhatsApp, murankunda, nanjye ndabakunda. Hari igihe umuntu afungura kuri WhatsApp ugasanga hariho message zirenze n'100, hageze mu message 150, ukavuga ati: "Se Mana, ni ukubera iki?" Ariko ibyo byose dushimye yari idapfa, yadukuyeho amabya abana b'abantu baba baradusize, ikaduha agaciro, ikadukura mu bibi, ikaduha Bibiliya. Iyo Mana yo kabyara tuyiramburiye amaboko. Haleluya. Dushingiye ku byo yakoze, turi abagabo bo guhamya ko n'ibindi n'ibyabo turi gusengera izabikora, kuko ibyo yakoze nibyo byari bikomeye. Ikintu cya mbere Imana yakoze ni uko yaduhaye Mwuka Wera. Ni ukuri. Icya kabiri yakoze, yaduhaye ubuzima. Icya gatatu yakoze, yaturinze gucika amaguru. Hariho abari mu tugare, hariho n'abari muri gereza. Ariko nawe uri muri gereza, weho wambona kuri kamera, hariho na gereza y'uburwayi, hariho na gereza y'ibibazo, hariho na gereza y'urushako. Ndakubwira ngo iyo gereza, Uwiteka nzanye amagambo ari kuvuga ngo byaranze noneho, ariko Yesu ariyizi, aje ku kidendezi, aje kureba abigishwa be, aje kureba intama ze. Muhumure, hari ijambo ry'umugisha Imana yampaye. Amen. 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 Mana ishimwe. Amen. Hari abo wibuka bagusize amabyi? Oya, baba bahari. Hariho abagusiga, hari umuntu ugusiga nk'icyasha cyangwa gusiga icangiro, akumva ko abantu bose bakwanga, ariko iyera idapfa ikakugaruka. Iremeraga ikakugarukaho, ikavuga ati: "Nubwo uciye mu ishuri, ariko nzakugarukaho kuruta burya bwa mbere." Ubu ngubu amavuta nari mfite mu bihe byashize, ubu ngubu yariyongereye. Sinzi nimba ureba agasitati zanjye. Menya nzireba. Yego. Umutima ni muzima, n'umubiri ni muzima, no mu mwuka bimeze neza. Yego, Imana ishimwe cyane. Kuko hari abashaka kugutura hasi. Weho urukundeba, hari abashaka kugutura hasi kugira ngo ugwe hasi urambarare, kugira ngo ntiwibuke n'Imana. Ariko ya Mana yaguhamagaye ntizareke umuhamagaro wayo ngo upfe ubusa. Wa muhamagaro uzakugumaho. Ndagutangarize wowe turi kuvugana, wowe uri kundeba uri mu bihugu bitandukanye: umutima ni muzima wawe, n'umubiri ni muzima. Wikwigirira nabi nubwo hari abashatse kukugirira nabi, ariko Yesu aragukunda, ntabwo azemera kuguha amaboko y'Amamede n'Abaperesi. Haleluya. Amen. Ariko ndi kumva uri mu mavuta menshi. Adasanzwe. Wakweka ngacece ukavuga ibikuri ku mutima, ni uko. Ayiwe! Eh? Nakubwira ngo umutima n'umubiri ni muzima. Reka nkurekere. Kandi umuririmbyi yaravuze ngo: "Umpe kunesha, Yesu, ngo nk'uko wanesheje." Ngo ka Yesu aguhe kunesha muri zino minsi. Hari ibigutsikamiye, hari ibibazo. Muri zino minsi hari abantu bampamagara ngo watuzaniye amagambo yaziye igihe, nubwo yari ayo muri Bibiliya, ariko ubwo buhanuzi bwaziye igihe. Yego, hari uwo nigishije ku musozi, ngo umusozi wari uri imbere ya Zerubeberi, aravuga ati: "Mana, Mana, Mana, Mana," ati: "Nkimara kumva ngo hari umusozi, ko Imana ije kuvugana n'ikibazo cyanjye," ati: "Ni ukuri, niwe utansengera," ati: "Njyewe nabyizeye ko ikibazo cyakemutse." Ni ukuri. Ni ukuri. Ubwo rero nkuzaniye ijambo rivuga ngo Yesu ariyiziye. Yesu agize ute? Yesu ariyiziye. Haleluya. Amen. Hari igihe Imana ikubwira ngo ndaje, yaza igahura na Konkorude. Konkorude akamubwira ati: "Mana, uri kureba bimeze bitya, Mana, uri kureba iwanje bimeze bitya, uri kureba nta cuma yenda mfite, nta kamera mfite, none biragenda bite?" Konkorude akamubwira ati: "Dore n'urukweto rwacitse." Igatinda. Ariko nshatse kukubwira ngo marayika yavuga ati akava Mana ni Konkuruda ubabaye, ariko Yesu ariyiziye, ntabwo aratabara Konkuruda gusa, twese aradutabara, aratabara isi yose. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo nubwo warobye bikanga, nubwo washatse urushako rukanga, nubwo wahuye n'ibibazo, nubwo ufite uburwayi, nshatse kukubwira ngo Yesu aravuze ngo shira urucundura rwawe iburyo, noneho amafaraza. Nshatse kukubwira ngo uyu munsi amafaraza, kandi sha uraroba. Nshatse kukubwira ngo uraroba, humura. Nshatse kukubwira ngo uyu munsi urafata igifatika. Nshatse kukubwira ngo Yesu niwe wimanukiye. Umusamariya yahuye na Yesu, Yesu aramubwira ngo wampaye amazi nkanywaho. Umusamariya abanza kwanga, byashoboka ko ari amagambo bagize ute bavuganye. Yesu aramubwira ngo kebaye wari uzi ugusabye amazi, nawe yakaguhaye y'ubugingo. Umusamariya yabyumvishije azenguruka umudugudu, bamwita umusazi, arangije avuga ngo nimureke ndirimbe, nahuye na Mesiya. Ni ukuri. Kandi uwo Mesiya guhura nawe ntibisanzwe, iyo uhuye nawe uba musha. Niyo mpamvu nakubwira ngo umutima uba muzima n'umubiri ukaba muzima, na bya bibazo wari ufite yamaganya ugiye kuyashaka muri zino minsi urayabura, kuko umutima Yesu agiye kuwugira muzima, bya bibazo birahinduka ibisubizo. Urashaka intambara zo wari ukurwana, nk'ubwiye ni ijambo ry'Imana, ni Mwuka Wera ubimbwiye, ugiye gushaka intambara wo kurwana nazo muri zino minsi zigiye kurangira. Amen. Izo ntambara urazishaka uzibure, ahubwo uzaza uravuga ngo byagenze bite? Kuko ni Yeri idapfa ivuganye namwe, ni Yeri idapfa ije kuringanyiza ibitaringaniye, ni Yeri idapfa itajya ibura uko yabigenza. Abana b'abantu twabura uko twabigenza, ariko Yesu ntabwo abura uko yabigenza. Abana b'abantu twabura uko twakora, hari igihe ushobora no kubona akazi ukakaburiramo amahoro, birumvikana, ukaba ufite umushahara mwiza ariko mu rugo amahoro akanga. Ukaba ufite umushahara mwiza uri umukobwa ariko urushako rwaranze, birumvikana. Yewe, byose ntawe ubigiraga, ahubwo ubigiraga ni Yeri idapfa. Iyo ngiyo tugiye guhamagara, iyo ngiyo tugiye gusenga. Kwa kundi hari ukuntu usengaga abazimu bakazezengera, Imana ikagukorera igitangaza, abazimu bakazezengera, bakavuga ati suriya niwe, nabo bakarebera ku ruhande bakazezengera. Yesu amanze yagukorera igitangaza kiratuma abazimu bazezengera. Nkuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo Yesu niwe wimanukiye, kandi amanutse kano kanya, ntabwo ari kera. Tugiye kureba ijambo ry'Imana riri muri Yohana. Haleluya! Amen. Tugiye kureba ijambo ry'Imana. Nakubwiye ngo ni Yesu wimanukiye. Nakubwiye ngo haleluya! Amen. Gusenga kwacu si ukubusa k'umwami. Haleluya! Amen. Ariko niba usenga, ijambo ry'Imana ryarambye ngo nimba musenga musengere n'abandi, sibyo? Nanjye ubwanjye ntabwo naguhanurira ngo ngere nicare ngo Mana ngo wavuze ngo bizaba, ahubwo amasezerano agira uti arabagarirwa. Kubagarirwa ni gute? Ni gusenga, ni uguhozaho. Gusenga ntabwo ari iby'umunsi gumwe, uranibutsa ukaba ati Mana mama wibuke ko yampanuriye gutya. Ubyibuke, iyo wibukije Imana imirimo y'abera izibukwa, Ni ukuri. igahita igikora, ikaba ati kubera ko ari umujakazi wanje wagize ute natumye akantumikira, nanjye ndagikoze. Ku bw'iyo mpamvu abazimu bagasha. Amen. Tugiye kwisomera ijambo ry'Imana riri muri Yohana. Nayavuga ni menshi, navuga byinshi, kuko ndi kumva ndi mu mbaraga z'Imana, ndi kumva nshaka gukumbuza abantu iby'ibihe byiza, ndi kumva nshaka gukumbuza abantu iby'urugendo, urugendo nkumva twakwicara tukaganira ku by'urugendo, nkabwira abasubiye inyuma, nkavuga ati mwakongera mukaza mukagaruka mu murimo gukorera Imana, gukorera Imana ko biryoshe. Gukorera Imana biraryoshe, yaturutiye. Si abantu nimba ari abarokore, nimba ari baravuga ngo yandutiye byeri Na za na za mitsingi mitsingi barata. Barata. Haleluya! Amen. Yandutiye byeri na za mitsingi barata, andutira akabare. Haleluya! Andutira byinshi, andutira ububyiniro na za mitsingi bagira ute barata, aturutira iby'abapagani barata. Ariko Imana yo mu ijuru igira ute? Iturengere. Haravuze ngo muri Yohana 21 ngo Yesu yiyereka abigishwa be ku nyanja ya Tebiriya. Nyuma y'ibyo Yesu yongera kuyereka abigishwa be ku nyanja ya Tebiriya, abiyereka atya: Simoni Petero na Toma witwa Didomo na Natanayeli w'i Kani w'i Galilaya na bene Zebedeyo n'abandi bigishwa babiri bari kumwe. Ngo Yesu ngo yiyereka ngo abigishwa be, ngo aha harimo ba Simoni Petero na ba Toma. Ariko haravuze ngo nuko Simoni Petero arababwira ati: "Ngiye kuroba." Baramubwira bati: "Natwe turajyana." Haleluya! Hari impamvu tugiye kumvana rino jambo, hari impamvu urareba kino kiganiro ukankurikira, hari impamvu ngiye kuroba, namwe muze tujyane. Sibyo? Muze dusengane muri make. Haleluya! Iki kiganiro hari impamvu cyasohotse, kigiye gusohoka, kandi rino jambo hari impamvu ryaje. Barahaguruka bikira mu bwato, ariko bakesha ijoro ari ntaco bafashe. Ngo baragenda. Haleluya! Amen. Byashoboka ko twahamagaye Iyera ikatubwira ngo iraje, tugategereza bikarangira tukabona ko ntaco turi gufata. Ariko ngiye kukubwira ijambo ry'Imana, ukurikire ijambo wumve. Umuseke umaze gutambika, Yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja, ariko abigishwa ntibabimenya ko ari we. Yesu arababaza ati: "Yemwe bana banjye, mufite icyo kurya?" Haleluya! Amen. Ngo Yesu araza ntibabimenya. Yesu yakugezeho ntiwabimenya, Yesu aza kuguha amahirwe ntiwabimenya. Ariko Yesu ni umugiraneza. Aravuze ngo mbese, nta nubwo avuze ngo mwana w'umuntu, aravuze ngo mbese bana banjye. Turi abana ba Yesu. Mbese bana banjye, mufite icyo kurya? Yesu ari kukubaza: ufite akazi? Ntako mfite. Ufite imibereho? Ntabwo ari myiza nk'uko nyifuza. Ufite minerval y'abana? Nayibuze. Ufite ibikoresho? Ntabwo ari byose. Kanze twumva ukuntu ene kutayasivo dotayinigare. Reka twumve ukuntu bamubwiye. Nawe twumva ukuntu basubiza Yesu. Baramusubiza bati: "Ntaco." Haleluya! Amen. Baramusubije ngo ntaco, kandi koko ntaco. Nakubwiye ngo wagira amafaranga ariko ntaguheshe icyo ushaka. Wagira amafaranga ukarwara ariko ntakuvuze. Uzi ko wagira amafaranga ukarwara uburwayi Imana ishaka kwihesha icubero kugira ngo uzakire bagusengeye, ukarwara ugakomeza ukarwara, ufite amafaranga, ufite n'ibya mirenge, Imana ikavuga ati: "Kubera ko azi ko amafaranga yamuvuza, ntago ndamuhuza n'umuganga, nta nubwo ndamuhuza n'imiti." Bakaguha imiti idahuye n'uburwayi, ahubwo ukarembera kimwe. Yesu arakubajije ngo: "Mbese ufite icyo kurya? Mbese ufite umurimo? Mbese ufite umwana?" Nawe aramusubiza ati, baramusubiza ati: "Nta na kimwe, ntacyo dufite." Katwumva ukuntu Yesu yababwiye. Arababwira ati: "Nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato, murafata." Haleluya! Amen. Jugunya aka kanya, jugunya aka kanya, ngera uhindure isengesho, erekeza iburyo. Haleluya! Amen. Urafata. Ubu tubonye icyo gusengera. Tugiye guhindura iki isengesho. Kandi ngo turagira ute? Turafata. Tugiye guhindura isengesho, ni ukuri. Ntibaba nuko bajugunya, ntibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari nyinshi. Haleluya! Amen. Nakubwiye ngo password twayibonye yo gusengera. Tugiye kujugunya irindi sengesho, tugiye ubundi isengesho, baravuga ngo hari isengesho ry'umuhumetso. Tugiye kujugunya natwe, tujugunye iki iburyo. Haleluya. Amen. Kandi ngo bararobye ngo amafi menshi, yari menshi cyane, yari menshi cyane, ntibabasha kugira ute? Gukurura. Wa mwigishwa Yesu yakundaga abwira Petero ati: "Ni Umwami Yesu." Nuko Simoni Petero yumvise ko ari Umwami, akenyera umwenda, kuko yari yambaye ubusa, yiroha mu nyanja. Uzi umwenda yakenyeye? Uzi ubusa yayambaye? Kwari ukwiyeza. Haleluya. Amen. Kwari ukugira ute? Kwiyeza. Kwari ukwiyeza. Njye niyo mpamvu nkunda kubabwira ngo tugomba gusengana ariko umanje wagize ute? Wihana. Wihana. Uko waba umeze kose, twese turi abana b'Imana. Haleluya. Kandi twese tugomba, iyo twageze imbere y'Imana, tugomba kuyorosha, tukabyira Imana ibitubabaje. Muri byo bitubabaje harimo imitwaro z'ibyaha. Haleluya. Amen. Abasha kutwikorera imitwaro n'ibibazo. Mbese yakwikorera ikibazo, ntiyikorere n'ibyaha? Ibyaha bimuhe, n'ibibazo byawe byose arabijana, aragukiza. Ngo akenyera umwenda, ngo yiroha mu nyanja. Ariko abandi bigishwa baza mu bwato, bakurura urushundura rurimo ifi, kuko batakiri kure y'inkombe, batakiri kure y'inkombe. Yesu yabakuye mu nkombe, ahubwo hari nka mikono 200. Bomotse imusozi, babona umuriro waka w'amakara n'ifi zokejeho n'umutsima. Haleluya. Amen. Bya byo kurya Imana yababwiye ngo: "Mbese mufite icyo kurya?" Bakavuga ngo: "Ntaco." Basanze Yesu yagize ute? Yabokereje amafi. Yesu atanga, Yesu, ariko Yesu uzi ko yari umusirimu ariko? Cyane. Yesu yari umusirimu. Yesu nawe yajyaga ifi n'umutsima. Basanga, uzi iyo Yesu aguteteshe, aguhaga dessert, akaguha ifi, akaguha ifiriti, akaguha byinshi byiza, akagutetesha ukibebeza imbere yayo. Mbese weho uri kundeba, ibebeze. Ibebeze imbere y'Imana. Uri bébé, uri bébé w'Imana. Haleluya. Amen. Imana ibasha ubu turi ku bibero nk'uko iyi Bibiri indambitseho, niko twicaye ku bibero by'Uwiteka. Hallelujah. Yesu ari kutwonsa, kandi uwonkejwe n'Imana araramba. Ni ukuri. Sha, iyo wonkeje n'Imana ntigucutsa. Uzi ngo Imana yagucutsa? Oya. Umubyeyi wawe yagucutsa, akavuga ati: "Njyewe ndi kubura amasereka, niyo mpamvu umwana nagize ute? Namukuye ku ibere," cyangwa ari konka cyane. Ariko Yesu we wonkaga uko ubyumva. Haleluya. Amen. Teta uko ubyumva, senga uko ubyumva. Icyo upfa ni ukugira ute? Ni ugukiranuka no kwizera. Haravuze ngo bomotse imusozi, ehe, bamaze kubona ifi zokeje n'umutsima, Yesu arababwira ati: "Nimuzane ifi mumaze gufata." Simoni Petero yikira mu bwato, akurikira urushundura imusozi, rwuzuye ifi nini 153, ariko nubwo zari nyinshi zityo, urushundura ntirwacitse. Haleluya. Amen. Nshatse kukubwira ngo ibisubizo byose Yesu yaguha ntibyapfa, ntibyacika. Ibya Yesu biraramba, ibya Yesu birakomera. Ngo abazi Imana yabo bazakomera, ngo nibamara gukomera ngo bazakora iby'ubutwari, kuko Yesu yazanywe n'abanyamubabaro. Ibyo Yesu yaguha byose ntibyacika kandi ntibyagwa hasi, kuko ari Imana yagize uti? Yabivuze. Simoni Petero yikira mu bwato, akurikira urushundura rwuzuye ifi nini. Twahasomye. Yesu arababwira ati: "Nimuze murye." Ntihagira n'umwe wo muri bo bigishwa be utinyuka kumubaza ati: "Urinde?" Haleluya. Amen. Ubu wabona imirimo z'Imana ukavuga ngo: "Urinde?" Oya. Witwa nde weho utwambara, uduha kwambara? Witwa weho uduha kurya? Witwa nde weho uduha kugira ngo turere abana? Hariho abababuze, ariko ndabatangariza ngo Yesu aje gutanga urubyaro. Ntihagira n'utinyuka, kuko bari bazi ko ari Umwami. Haleluya. Amen. Kuko ari we. Weho numara kumenya ko ari Umwami uje kukugirira neza, ntabwo uratinya, ntabwo urashidikanya. Yesu araza, yenda umutsima, arawubaha, n'ifi zo. N'ifi nazo azigenza atyo. Ubwo ni ubwa gatatu Yesu abonekeye abigishwa be maze amaze kuzuka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amahirwe ya mbere yaraje biranga, aya kabiri biranga, ariko aya gatatu tugiye kuyasengeramo. Ni ukuri. Sha, tugiye kwica abazimu. Umunsi umwe nabwiraga abantu ngo umunsi muzabona nazamutse umusozi nambaye inkweto zifunze, mukabona nazamutse nk'uwambariye urugamba. Njyewe nzaba njye kubya Satani nti: "Dore nambaye naje, ntabwo ntinyaga urugamba wa muswa we." Kandi koko kuva iryo jambo mana, urugamba rwose nahura narwo ntabwo narutinya, kuko nzi ko mpagarikiwe nayo. Aya mahirwe ya gatatu tugiye kuyasengeramo. Sha, Yesu agiye kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Haleluya. Yesu agiye kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza, mbihamishije n'ukuboko kwanjye kw'iburyo, kuko uyu munsi twagize ute? Tugiye gufata. Uyu munsi si turi tariki 17? Yego. Uyu munsi twafashe. Amen. Konko uzagaruka uri kumbwira. Yego. Uzavuga ati: "Kuri 17 nagize ute? Rya jambo ryagize ute? Nararobye koko, byaremeye." Koko ntacyo kurya nabwiye Yesu ko ntaco. Wagize ngo Yesu se cyari icyo kurya gusa ari kubabaza? Icyo kurya harimo byinshi. Harimo imibereho, harimo ubuzima. Hari igihe waba ufite ibyo kurya urwaye. Mbese ubwo waba ubifite Oya. utashoboye kubijya? Yesu avuganye nanjye ngo araje. Aya mahirwe ya gatatu tugiye kuyasengeramo, tugiye kuyasengeramo. Nawe batangiye ari kubyanga ngo umubiri ni muzima n'umutima ni muzima. Ubu ndakomeye. Haleluya. Haleluya. Amen. Ubu umutima nawo ni iki? Ni muzima. Mukiza wanjye, mfite ubwuzu n'ishimwe ngo ndebe inkovu zanjye wagize ku bwanjye, umpe kunesha rero nk'uko wanesheje. Hahirwa uzapfa apfira muri wowe Yesu. Umpe kunesha, umpe Kunesha rero kuko wanesheje. Hahirwa, hahirwa uzapfa apfira muri wowe Yesu. Mwami Imana yacu, turagushimye kuko uri Uwiteka. Amahirwe ya mbere yaraducitse, aya kabiri araducika, ariko uvuganye natwe ngo uduhaye amahirwe ya gatatu, utwiyeretse bwa gatatu. Notayabo dosayini gerere mora dosanse turakunegerere dosayini shamakide dosanse. Turasenze kuko uri Uwiteka Imana itanze amahirwe ya gatatu, wongeye kuyereka abantu bawe inshuro eshatu. Reka urabona kino kiganiro, byashoboka ko ari amahirwe menshi yamucitse. Data mwiza, uramusura ntiyabimenya, ntiyamenya ko ari wowe umuhaye akazi, akitwaramo uko bidakwiriye. Ariko kano kanya ndakwinginze, kuko nzi kugira umutima w'urukundo, kuko nzi kugira ineza, reka Kirisito utwereke ineza yawe. Ubu bwoko bwawe, abarabona kino kiganiro, abababaye baruhurwa nawe, abashavuye babashe guhumurizwa nawe, kuko ijambo ryawe ryarambye ngo: "Hahirwa abasavura, kuko aribo bazahozwa." Kirisito, urahinda umushyitsi no kumva ijambo ryawe, akumva amahirwe yawe, ntashidikanye kandi abashe kubishikira, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Amen. Umukozi w'Imana, urakoze cyane. Ugipfukamye, reka uduhe nimero, wagukenera azaguhamagare mufatanye gusenga, kuko niko kazi kawe, nicyo wahamagariye. Yego. Nimero yanjye ni ya yindi, ni 0780896019, 0780896019. Wambuze kuri iyo nimero ni 0727738664. Murakoze. Shalom, shalom, ndabakunda.